Muture. Sura yake mtaratibu, Iyi sura ye nziza iryoshye, mwenye macho ya aibu, n'amaso ye meza. Msahau najaribu, Ngerageza kumwibagirwa, ila namkumbuka sana. gusa nkakomeza kumwibuka n'ubundi. Umbo lake mahbibu, Ati uburyo afite amaposita aryoshye, mwenye maradhi yanonitibu, n'uburyo ibintu byose akora bituma amfatamo. Siri yangu Ati amabanga yanjye, bado namkumbuka gusa none n'udutangaza twanjye, sana. gusa nkomeza kumwibuka. Nifanya silali, Atuma mbura ibitotsi jua kali, kugira ngo mbyuke tafute tukale, mbashe kuba najya gushaka ibiryo, lakini hata kujali, gusa we ntabwo abyitaho. Tali Gusa yafashwe nabo, akatekwa na wale alonifanya silali, atuma mbura ibitotsi jua kali, kugira ngo mbashe kuba nabyuka tafute tukale, njye gushaka ibyo tuzarya, ila wala kujali, gusa we ntabwo abyitaho. Tali Wowe mwiza, tampata wapi? Ati ese nzamukura he? Pendaga sana, Nzamukura he nk'uwo gukunda cyane? tampata wapi? Ati nzamukura he? Kama ile nanipenda sana, Nzamukura he uzankunda cyane? tampata wapi? Ati nzakura he nk'uwo umeze nka we, Sana, uwo nakunze cyane? Ati nzamukura he? nanipenda. Nzamukura he nk'uwo uzankunda cyane? Bamwita Diamond Platnumz, naho njye ndi ya Alphabet imwe banza kuri mikoro. Kanda subscribe ujye ukomeza kubona ubu busobanuro bwizewe 5 kuri 5. Akaririmbo keza cyane kuzuye mu magambo y'ubwenge. Ai nyota, Iyi nyenyeri yanjye, nyota ndo tatizo langu. Iyi nyenyeri yanjye nicyo kibazo cyanjye. Ai nyota, Ati inyenyeri yanjye, mpaka nalia peke kugeza ndize mwarira njyenyine. Ai nyota, Ati inyenyeri yanjye, nyota ndo shida yangu. Ati inyenyeri nicyo kibazo cyanjye. Nyota, Ati inyenyeri yanjye, umenizidi wenzangu. Ati baransinze. Alidanganywa na wale Ati yashutswe n'abo bari bafite ibifaranga, wenye pesa nyumba ghali, bafite amazu manini ndetse n'amamodoka, nikapukwa kunijali, yanga kunyitaho, akanikimbia. Arangije aransiga. Alidanganywa na wale Yashutswe n'abo bari bafite ibifaranga wenye pesa nyumba ghali, ndetse n'amamodoka n'ibizu binini, viungaunga kunijali, yanga kunyitaho njyewe umukene, akanikimbia. Arangije aransiga. Wumva amagambo y'indirimbo, Alonifanya silali, atuma mbura ibitotsi kali, nitafute kugira ngo mbashe kubyuka kale, njye guhiga ibyo tuzarya, lakini hata kujali tali, gusa we ntabwo ajya abyitaho. katekwa na wale Uwo nguwo mwiza, alonifanya silali, atuma mbura ibitotsi jua kali, kugira ngo mbashe kubyuka tukale, njye gukora, ila wala tutazabura ibyo turya, kujali gusa we ntabwo ajya abyitaho. tali, Atumwiza, wumva amagambo ya Diamond, bamwita Simba. Ati nzamukura he umeze gutyo, uwo nguwo nakunze cyane? Ati se nzamukura he umwe umeze nka we, uzankunda akankunda cyane? Ati nzamukura he? Ati nzamukura he? Ati nzamukura he? Nzamukura he umeze nka we, uzankunda cyane? Ndacyamubona mu nzozi zanjye, ila nikiamka simuoni, gusa nabyuka simubone. Bado ananijia kilala, Ndacyamubona ubwo ngiyo mba ndyamye. Acha Mungu soma sana, Ndakubwiza ukuri mu izina ry'Imana imubona izima ntacyo zimariye. ananijia ndotoni, Nkomeza kumubona mu nzozi zanjye, ila nikiamka simuoni, gusa nabyuka simubone. Bado ananijia kilala, Naba ngiye kuryama nkamubona. Acha Mungu soma sana. Ni ukuri kw'Imana impuhwe z'Imana ntacyo zimariye. Ngenda Alphabet imwe ibanza Android, kanda subscribe. You touch clever, Ati ni Clever Touch, sauti ya rahisi ijwi rya perezida ilomshindaga ibilisi, rimwe ritsinda abazimu, kwa mwanadamu sio rahisi, gusa ku kiremwamuntu ntabwo byoroshye. Namwambie. Ati uwo mukobwa mubwire Lazima ujue kutofautisha akeneye kumenya gutandukanya msalaba na jumlisha, umusaraba ndetse n'ikimenyetso X na kuzidisha. cyo kuba wakuba. Ni cheche. Ati biroroshye, umva amagambo. Bado ananija nikilala, Ati nkomeza kumubona ubwo mba ndyamye. Haki ya Mungu sio masiara. Ni ukuri kw'Imana, impuhwe z'Imana ntacyo zimariye.